kuryama ugahora urota usambana n'abazungu, ugasambana n'ibintu ubona bimeteye ubwoba, ugasambana n'abantu utabona, bikaba kenshi. None ukagera n'igihe ukagira ingendo, nijoro ukagira ingendo, ukagenda ukagenda ibintu bikujyana ahantu utasobanukiwe, cyangwa se ukagenda ahantu udashobora guheza, ukarara ugenda bugacya wumvunaniwe, wumva wagize amavunane. Ibyo bintu bikaba bikubaho, jumenya ko watanzwe igitambo. Noneho abo barozi turuze kwifashisha ka video ku mukobwa nasengeye, batanze igitambo ariko gitangwaho na se. Noneho ndibuze gushiraho wende sura yenda yihisha wira mutamubona, we yatanzwe na se umubyara. Nabyo turaza kuvuga uburyo babatanga, ari n'igihe baba batabizi ko bazabahemukira mu bwo buryo. Ndeba aho nagiye ngenda hose nta bitangaje, ngasanga Imana yakirije abarwayi benshi. Mbibutse ko tugira abarozi benshi, abantu ba benshi bari muri iki gihugu no hanze y'u Rwanda bakora ibitangaza bituruka ku myuka y'abarangi. Abo bantu ntago bishimiye ko dusengera abantu indwara ngo zikire, kubera ko twe nta mafaranga duca abantu iyo tubasengera. Bari abanyamadini rero gusengera abarwayi nta mafaranga, bigatuma rero bavuga ati umuntu agiye kutwubikira imbe. Nashaka kubwira abakobwa bashiki banjye mu nkurikiranye, izi nzara mujya gucisha mu masaro, mukajya gucisha inzara, sinkubwiye ngo reka gucisha inzara birakureba, ariko ubaye umunyabwenge wanabireka ukiga kuzica rwose, byakubera byiza, byakubera byiza cyane. Cyangwa se niba utabiretse ukajya gucisha inzara ahantu mutaziranye, cyangwa se muri karitsiye utazwimo, niba utuye muri Kigali ko vuga ati genda ashaka gucisha inzara, ukaba utuye i Remera, wicisha inzara aho ngaho i Remera, fata imodoka ujye mu mujyi nko kwa Rubangura, ujye mu wundi murenge wari ujya gucisha inzara. Cyangwa se nibikubera byiza, utega ikintu baca inzara zawe zigwa mu kintu bari kuzikatisha, nurangiza inzara zawe zitware ujye kuzijugunyira. Ziriya nzara mugenda bakabakatira mu masaro, bakabakata bakazisigarana, nizo rero ni mu bikora bashiki bacu beza, bizabafasha kandi bizabagirira umumaro. Ikindi gikurikiyeho, gusenga no gukizwa ndabisubiramo n'iyo bizabarengera. Naho gusenga by'ubwishongozi n'ubwirasi n'imirimbo n'imiringa y'amadini yanyu adafite umumaro, mudasenga mumwihana ibyaha mumenye icyaha gisa nacyo cyose n'uryo umuntu akirinda, mwirinde amagambo, mwirinde ubufilime mwirwa muri abo udafite icyo uvuze, ibintu byose ibarangaza, mwirinde kunanirwa ku bwonko kugira ngo mubashe gusenga Imana ibumve. Ntabwo Imana ikorera mu bitekerezo binaniwe, ntabwo Imana ikorera mu bwonko bunaniwe, ntabwo Imana ikorera mu mubiri unaniwe, ntabwo Imana igikorera muri ako kavuyo k'akajagari. Mwa bakobwa mwe rero birasanga mwigomwe mugabanye ibintu bitabafitiye umumaro, hari ibyo ushobora gutekereza ko gufitiye umumaro kubera ko biraguha umunezero nyine ugize, ariko umunezero w'ayo mafilime w'izo teatere ureba niwo satani yungukiramo, kuko icyo gihe biragutwara bikagutwara ubwonko ugasanga ibitekerezo byawe ni filime. Ejo hari umugabo waje ku ntago dushaka ibya mirenge, Imana izabituzanire ko nta ruhare tubigizemo bwo kubinyuza mu bintu by'ubugome bwo kugoreka ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nta gahunda dufite yo kugoreka ukuri kw'ijambo ry'Imana ngo tubone amafaranga. Njyewe byananiye mbona ngiye kugoreka ukuri kw'ijambo ry'Imana, ntangiye kujya mu bintu bidafite umumaro, ni ukurica no nahita nyihindura. Kuko muzanayirebe muri jingo y'ikiganiro cyacu, murabyumva muri jingo y'ikiganiro cyacu kamwe gatangira kagaragaza Isaro TV n'amashusho agenda agaragaraho y'abakinnyi n'ibiki byose. Ubundi muri gahunda iyi ni televiziyo igomba gukora ibintu by'imyidagaduro, imibereho myiza y'abaturage, iyobokamana, ikoze ibintu bigiye bivangavanze. Ariko nabaye mbyihore ndavuga ngo reka nikorere ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, cyane ko nabonaga byansaba amafaranga menshi kugira ngo nshake abanyamakuru bajya hirya no hino, ndabyihorera ko nta mafaranga ahari. Rero mwe kutuvugiraho ntago turi nk'aba bandi mutekereza, nuko dushyire mu gatebo kamwe, turakijwe kandi ntago duteganya gusubira inyuma, kandi turi mu murimo w'Imana, kandi turahamagawe, turi mu muhamagaro w'Imana. Naba dusengera bakizwa n'Imana, ntabwo ari twebwe tubakiza, nta n'amavuta dukoresha, nta n'indi myenda dukoresha yindi. Karakanyuze mu rero reka, cyangwa se uri umugore urota izo nzozi, ushobora no gushaka uri umugore, noneho wamara gushaka wagera mu rugo ushatse mukagira uwo usambana n'abadayimoni, cyangwa usambana n'abandi bantu, kandi uri umukobwa utarigeze usambana n'abadayimoni. Umugabo washatse aba ari umugabo watongerejwe abadayimoni cyangwa se abakurambere b'abarangi. Noneho abo barangi bagutongereje bakavuga ko uwo musore umugore azazana azaba umugore wabo, bavuga ngo ni umugore uzajya ubategurira, abadayimoni bakajya baza kugusambanya. Ntiwatanzweho igitambo ariko uri mu ngaruka z'igitambo cyatanzwe ku mugabo wawe. Cyangwa se wari umugabo ntiwigeze urota usambana buri gihe ngo urote usambana n'imyuka mibi, none umaze kuzana umugore usigaye usambana n'imyuka mibi. Menya neza rero ko uwo mugore iwabo bakorana n'imyuka y'abarangi,
y'abapfumu y'abakonikoni kunyuka barangi niganje isi cyane n'iri hejuru buryo ari nayikorana na ntuza na Illuminati cyangwa se n'aba Freemason babandi bitwa ngo abacwezi ngo ngo nyabingi burya bari hasi cyane abari hejuru n'abarangi ubwo rero ukamenya ko ni watanzwe w'igitambo ari ku umugore washatse yatanzwe iki yatanzwe igitambo kivuga ngo umugore azashaka azatubera iki azatubera azaba umugore w'abadayimoni cyangwa umugore azashaka nazigera ashyira umugongo ntazigera byara noneho rero bene uwo muntu watanzwe igitambo kigihe kirekire niba amazi imyaka myinshi baramutanzwe igitambo abadayimoni baba barabaye benshi muri we baranakuriye muri we ku buryo isengesho ry'iminota 10 mirongo itatu isaha ridashobora kumubohora ntibikunda nago bishoboka bisaba amasengesho yo kwiriza ubusa ariko kandi nawe akabigiramo uruhare bwo kuba kijijwe neza neza ariko mvuze neza pana kubya indi mujya mubwivu muvuga ngo ngo nsengera mwiri dini ngo nabarabatijwe ngo ndaririmba ngo ndu mudia ko ibyo si ugukizwa uko nkuko bavuka bakakwita izina ariko kwita izina ntibihindura kuri umuntu wabyumvise nawe rero nagakiza kabonerwa muri Kristo Yesu gatanga kwihana no kunesha ibya ukakagira ikintu kawufite impano yitwa kwizera gukizwa ukajyana no kwizera uwo muntu ushobora no kumusengera amasaha abiri rwose abadayimoni bakagenda muti dufashe nuko mwiriza umunsi bitewe no kwizera kwe n'agakiza ke ariko abantu benshi abanyamadini benshi abantu basenga bitwa ko basenga gukizwa no kwizera ntago bamenya izo mbaraga izo arizo barabyitiranya umuntu avuga ngo ndizera ngo ndize kwizera si kumunwa turaza gusoma amwe mu magambo magufiya amaze kubinjiramo umuntu adashaka kubabuza iyi ngo ni save the date mukora ibanziriza invitation iyo nizajya batera kaka izajya batera kaka gero ndi nkawe kubera ko ntazi undoga cyangwa ibyo bitango niba ari bradisha sinzi ibintu bajya vuga byatutse ngo nari bradisha wa niba ari bradiki bigira nyibyo ngibyo ibyo bintu byose bigenda byaduka niho mutegerwa niho murogerwa n'amajyambere mutana mu ngozanya gatama abadayimona gatama ibirozi bakuroze kubera ko ntuzi no gusenga nta nubwenge ugira wuvuga ati ezikado nzazifungura namaze kuzisengera pe nigirije ubusa ngo nzisengere pu no guhita ufungura bikagutumukiramo ambwira ati gye bandoze kunuka ku buryo abanyeshuri bose baranyanga nta n'umuntu nkunda sinshobora no kujya mu rusengero ndamubwira ni rero uzaze ngusengera ati nawe ntago wansengera ati ndanuka pe n'abaprofeseri batwigisha neza neza baranyanga ndanuka cyane bakamuroga kunuka we akabubyumva ko bamuroze kunuka hakaba n'utabyumva bikumvwa n'abandi umukobwa neza neza bakamusiga icyangiro binyuze mu buryo umwe cyangwa ubundi akabura umuhungu umukunda akabura umuhungu ugira ikintu akabura umuhungu wamurambagiza hakaba ndetse ukabura n'amahirwe mu buzima bwawe bwose nawe ugiye gukora ntuharambe ntuhamara umwanya baragukoze iki barakuroze hari mushiki wacu kurikirana iki kiganiro usobanukirwa imbaraga ziguhiga n'izigukoreramo n'ibikubaho byose bituma udashaka bituma utabyara bituma urwaye indwara zigiye zitandukanye bituma mu mihango idakira ariko mbere yuko dukomeza ikiganiro umva akantu gato cyane k'uyu mukobwa twasengeye umva uburyo bamutanze ibitambo n'ibintu bagiye bamukorera ubundi tuza dukomeza ikiganiro cyacu ntuge kure kandi urawungukira byinshi muri iki kiganiro tuvuze ibyo by'ibitambo bitangwa turaje tugaruke rero turebe ibyo bitambo biba byaratanzwe ese bitangwa biti ese aba bantu babaroga bate barogwa bate abashiki bacu rero uburyo babaroga nabimenye ko amabere n'umutima mwabijyanye kugira ngo bizagende bite atazagira amabere mwarayatwaye mwarahenengeje aragaruka mu izina rya Yesu ngiye kugukubita ngiye kugutwika ngutwikane n'imandwa z'iwanyu zose ndagutwikana n'imandwa z'iwanyu zose mu izina ryanjye kaka undi mwatwaye mu muryango ninde ugira iwabo nde garase mwamugenje mutewe
Na ishize hehe mu rutoki mbira hari ho naga nahe musirwa ku muvumo bimanitse bitabye hehe hasi agana yesha kimenyetso we wa murozi we hasi ku muvumo ku muvumo neza no gucukura igite cyose no gucukura hehe hatoya hatoya mwabitabye ryari hasi igiye kinini muri muna mukuru wagiye mukuru we agiye ese mukuru we agiye he ari yaraducitse uwo murumuna we niki mwamukoreyeho no kugiranga atazabyara atazabyara ibindi mukora ni ibikino njoro njoro baramusambanya yego nibikibiza kumusambanya ibidaimoni biramusambanya ese abadaimoni basambanije umuntu bigenda biti baba bagira ngo bigere kuki atazashaka mukamugira umugore wanyu mu izina rya Yesu Kristo ubu none ha rero mbategetse guhita mugenda kakanya amabanga yanyu nayamenye umutima nimuhure kure mutse ndabasuhuje mwese mudukurikiranye muri hirya no hino bitewe n'amasaha muriho mbifurije ibihe byiza amahoro y'Imana abane namwe mwese mudukurikirana kuri channel yacu ya Isaro TV ngiye nitsenga Imana Elize nubundi kandi turagarutse kugira ngo tugende tuganira hari hashize iminsi ntagaruka hano kugira ngo tuganire ariko suko mba ntabishaka ubwo nuko hari giye gahunda ziba ndende bigatuma rero mutabasha kumbona ariko turi kugerageza mu buryo bwose bwashoboka ku buryo twajya dukora ibiganiro byacu live bikajya bibagiraho direct ako kanya biriho biba kubera ko iyo nicaye hano turi ku recordinga kino kiganiro tuvano tukajya gukora montage yacyo tukava gukora montage yacyo tukacya uploadinga ku cya uploadinga nacyo kigafata amasaha agera muri 5 cyangwa 4 cyangwa 6 bitewe nuko kireshya ibyo byose rero numva bigatwara ugasanga umunsi umwe nta kiganiro kibashije kujya kuri YouTube turi gushaka rero uburyo bwo kujya dukora live ku buryo ikiganiro tuva duhaguruka cyamaze kubageraho cyangwa se guhera ku munota wa mbere dutangiye mudukurikirana ku bari gukurikira live icyo gihe tukarangiza n'ikiganiro cyamaze kwisavinga kuri YouTube tutire tujya mu bintu bya montage gusa biracyahenze kandi biracyatugoye n'inkunga nasabye abantu ko badushyigikira ubishoboye agatanga inkunga kugira ngo tubashe kugura bimwe mu bikoresho bikenewe mu gukoresha hano ariko ntago ndayibona mu kiganiro nakoze ariko ntacyo uko byagenda kose abantu bazapfundikanya baremangatanye niyo nkunga niyitaboneka tuzagerageza dukora uburyo bugoye ariko bumwe wenda butanoze neza ariko byibura dutandukane no guhora dukora ama montage cyangwa se dutinda kubagezaho ibyo biganiro kuko dukora live nuvuga ngo nshobora kugira ibihe byiza nka saa 9 z'ijoro nkazana ngakora ikiganiro nshobora kugira ibihe byiza kubera ko mbanzi ko bihita bigenda direct bitansaba kongera kujya kubitekerezaho nkora montage Imana rero ibaho umugisha kandi ibagirire neza nubundi kandi nje kugira ngo tuganire ariko mbere yuko tuganire reka tubanze dusenga Imana Mana data twese uri mu ijuru ukwiriye gushimwa kuko uri Imana iri hejuru ya byose uri Imana yaturemye kandi turindira muri iyi si turabigushimiye Mana ntago twibagirwa ko hari benshi bari kugera ahacicikirwa ari gukurwa muri uyu mubiri tugihumeka natwe rero dukwiriye kwitekerezaho tukamenya ko ari ubuntu n'imbabazi zawe bikiturindiye muri iyi si kuturinda nta kindi kidasanzwe no kugira ngo dukomeze kwitekerezaho no gutunganya ibidatunganye niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryavuze ngo nicyo cyatumye ngo usigikereti ngo kwari ukugira ngo utunganye ibidatunganye natwe rero duhe gutekereza kuri iyi minsi Bibiliya iravuga ngo mutunge imitima y'ubwenge ngo bitume bibatera gutunga imitima y'ubwenge
dufashe rero gukomeza gutekereza neza ikidukwiriye cyatubohora cyatuzatujyana mu bwami bwo mu ijuru mu izina rya Yesu. Mana nje gutanga impuguro no gufasha abashiki bacu, ururukire kubana nange no kungirira neza, uhagarika ibitero byose by'umwanzi ku buzima bwanjye. Umwuka w'Imana ururukire kungirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Amagaritse imyuka mibi yo kurogoya uyu mwanya mwiza tugiye kwinjiramo kugira ngo abantu bamenye uburyo birinda n'uburyo bitwararika. Urakoze Yesu, urakoze kubana, turakoze kutugirira neza, kandi n'abazumva n'abazakuremo isomo rikomeye ikiruta byose bamenye uburyo bitwararika muri ibintu bijyanye n'imitego bategwa cyangwa se n'uburyo batangwa ibitambo n'uburyo barogwa umunsi kundi. Urakoze kuba nanjye kandi ukangira neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nshimiye rero mwe mwese mukomeje gukora subscribe, ndetse hari n'abajya bashiyaringa ibiganiro cy'abaryoheye akacyoherereza mugenzi we, ni byiza. Ndabashimiye n'amakomantere mutwandikira mu biganiro byacu. Gusa nanone ndisegura abantu mu minsi ishize nabashyiriyeho ikiganiro kivuga ku muntu wari wafashwe asambana cyangwa se yanze kwishyura amafaranga yanu yari yakodesheje yanasinzamo inzoga. Abantu rero muri komantere narababonye benshi ati nashyirwe hanze, nashyirwe hanze, nashyirwe hanze. Abandi ati urimo urashaka views sha, wazibonye, urimo uratubeshya, ati wagiraga ngo abantu bagukurikirane. Abandi ati ubwo ngubwo mufatanije ni utamushyize hanze, ikingenzi si ukumushyira hanze, kandi ndashaka kubwira ko ubashyize hanze wabamara. Wabamara hano Nyabugogo. Nyabugogo hariya muri gare, haruguru ya gare ya Nyabugogo hari akabari, abarokore n'abapastori abantu baguye nyine batajyagaza umurimo w'Imana bajya gusindira mako kabari kabakazimije amatara ntiyabahabona hose n'usanga birundiye. Usiye ko atari uwo muntu yafatiwe, yafatiwe mu nkengero z'umujyi wa Kigali ahantu naho bajya bakunda kujya kwihisha. Ariko aho ngaho uhageze ari nimugoroba nibwo wamenye ibyo tukubwira. Abantu biburayi bagiye banyohereza amamesaje bamaze kubona biriya bintu ati reba nk'uyu, reba nk'uyu, bakanyereka ibintu abagabo birwa kuri YouTube birirwa babwira abagore, birirwa babwira abagore babaheheta babatereta babwira amagambo mabi. Hari n'umugabo wahoze umbwira uburyo yahamagaye umuntu ngo amusengere, noneho kuri profile ye habagaho ifoto y'umugore, hashira igihe wa mugabo atangira kugenda mutereta umugabo yabimbwiye ameze nk'uri kurira rwose. Ibyo rero gushyira abanyabyaha hanze ntacyo byamara, urabyumva neza. Kandi namwe rega mwe kujya mwiyobagiza rwose mw'abantu mwe mwanze, abantu benshi banze kumva ubutumwa bwiza. Umuntu w'umupagani uramwumva ukamutahura avuga ijambo ry'Imana, uramwumva asengura, mwumva hari ikintu cyitwa imbuto ndetse n'amavuta y'umwuka wera. Pana ya mavuta birwa babeshya ngo yitwa Elayo bagura, hari amavuta y'umwuka wera aba ari ku muntu, ku buryo umuntu avuga ijambo ry'Imana ukumvarira kuryohera, ukumvarira atsindagiye mu kanwa, ukabona ko Yesu nawe yamugendereye. Ntago ra wamenya kubivumbura udafite umwuka wera. Rero niyo mpamvu mutamenya gutandukanya abarozi, mutamenya gutandukanya abasinzi, abasambanyi, abahehesi, nuko namwe muri mu ntege nkeye. Iyo uri mu bihe byiza byo gusenga Imana urabatahura kandi ukabavumbura. Yeye iyo ndi mu iteraniro, iyo nagiye nko mu rusengero umuntu akiyica navanisha, nta kintu kikuri muri idebe. Ibi ngibi urimo uvuga rwose ni ibintu waborotse, nta mwuka wera uri kugukoresha muri wowe. Yego, ubwo rero ndashanga umanze mbwira abantu mbere yuko tuganira insanganyamatsiko turi buganireho. Tugiye gufasha abashiki bacu, abakobwa ndetse n'abadamu, uburyo bashobora gutahura uburyo batanzwe ibitambo cyangwa se n'uburyo bagiye barogwa cyangwa se n'uburyo bakoreshwa basurwa n'imyuka mibi, basurwa n'imyuka mibi. Ariko tubabwira n'ibyo bakwiriye kwirinda no kurinda. Impamvu nateguye insanganyamatsiko nuko mu barwayi nsengera n'ejo wundi arahuna nagiye mu itorero hariya mu bice bya ntuza bya Kabuye, aho nari nagiye muri ibyo bice za Jabana. Iyo ngiyo mu barwayi twasengeye harimo abagabo bane gusa, ariko abandi barwayi bageraga kuri 200 bari abadamu n'abakobwa. Ni ukubera iki abadamu n'abakobwa aribo bantu bagaragarwaho indwara z'abadayimoni cyangwa se z'imyuka mibi? Ni ukubera iki? Ibyo turaza kubirebera hamwe, ariko turebe n'uruhare nabo ubwabo babyigiriramo kugira ngo ibyo bintu bibakorerweho. Turaza kubirebera hamwe rero. Rero reka mbanze mbwira abantu bambwira ngo uyu mugabo ngo ari gukorera amafaranga, ngo ari gushakisha inote, ngo niyo mpamvu ngo atangiye kuva mu murongo yahamagariwe, ngo agatangira kuvuga kuri ibi bintu. Reka nkubwire, nago natakaje umurongo, uramenye rwose, nago natakaje umurongo, nta nubwo nteganya kuwutakaza. Utaranirwa garamya kugira ngo ijuru ni ibicu, yewe hari byinshi nahuye nabyo bishobora gutuma ntava muri uyu murongo. Wende hari wavuze ngo tubona ugaragaza ibintu byo gusengera abarwayi cyane cyane, nuko nta mukameramani tuba twajyanye mu rusengero ngo urebe ubutumwa bwiza twigisha mu rusengero. Nabari abarwayi bakira indwara kubera ijambo ry'Imana ryagiye rikabakorogoshora, ryamara kubakorogoshora barangiza ubundi bagakira indwara. Uzareba umunsi twatangiye gukora amateraniro live hano, uzabibona
kandi kindi mbira abantu ko hari uwanditse muri commentaire ravuga ngo kwavuze ko Imana yakubujije ko muri ibyo muri cyo cyumba tuzazanamo abantu abo nzazanamo n'abantu ngira ku rutonde barwaye mbarwaye mba mfite ku rutonde naga ari itangazo rivuga ngo nimuze dutsenge oya hano azajya haza umuntu umurwayi cyangwa asaje gushima Imana ariko nawe dufitanye gahunda cyangwa se n'Imana ya mishuri akaza tugasengana ariko tugamije kwigisha abantu bari irya no hino ku isi yose binyuze hano ngo rero ntaga ari ukuzana abantu ngo baze hano oya ntago nta nubwo tunasengana n'abantu benshi bazajya bari batanu cyaba kabije bakabicumi kugira ngo byumve neza rero mu buryo bwo kwirinda ahubwo kuko tujya mu madini hirya no hino ugasanga hari abanyamadini bahita bazana imbaraga zabo mbi zo kugira ngo batumaremo imbaraga ariko Imana ikaduhagararaho ariko ikimenyetso ugasengera abantu ugasanga akiza abantu icumi kandi wajya hano utabitangaje ugasengera abarwayi hafi ijana bagakira rwose bakagenda kandi abijana bakira na bafite ibimenyetso bigaragara bacumbagira barwaye imigongo barwaye amaguru baribwa bafite ibimenyetso bigaragara ibitagaragara bo urumva nyine ntago tumenya ko bakize bo babimenya hashize igihe cyabagiye nko kwipimisha none baro nyuma yo kubireba gutyo dusanga hari imbaraga ziturwanye ndeba aho nagiye ngenda hose nta bitangaje ngasanga Imana yakirije abarwayi benshi mbibutse ko tugira abarozi benshi abantu ba benshi bari muri iki gihugu no hanze y'u Rwanda bakora ibitangaza bituruka ku myuka y'abarangi abo bantu ntago bishimiye ko dusengera abantu indwara ngo zikire kubera ko twe nta mafaranga duca abantu yo tubasengera bari abanyamadini rero gusengera abarwayi ni amafaranga bigatuma rero vuga ati umuntu agiye kutwubikira imbehe ati umuntu agiye kutwubikira imbehe nta dini agira ntaryo yashinze ari kudusengera amadini kandi zenda senye amadini nyajyana he ni gute se nagira idini ngiraho nkomoka ntago ndi ikinyendaro mu buryo bw'umwuka ngiraho nkomoka ahubwo icyo nemera ni ukudashinga amadini cyangwa se mu ibyo wenda tube tubyihoreye rero abantu muvuga ngo ngiye ngo ndi mu kazi ngo ndi gushaka amafaranga nawe uzashinga channel YouTube ukorera amafaranga ninde wabikubujije rwose ni kamera hari abo mbona batagira na studio nk'izi ngizi bafata kamera bakagenda hirya no hino mu bihuru no mu biti bakagenda bagafotora bakaprodinga wowe niki gituma utabikoresha niba utekereza ko birimo amafaranga urabona ibintu imbaraga twashoye ahangaha bidukorera ahangaha cyangwa ugira ngo ni ahantu ku gikaratasi negami iyi ni studio urabyumva ni studio nk'uko ubona studio za televiziyo amateleviziyo ubona ni studio ikibura ni ukuba yajya online nani kuba yajya ku mateleviziyo y'abantu mu masaro ariko iyi ni televiziyo urabyumva neza none ibi bintu twabikoze tugamije kubona amafaranga anyura kuri YouTube koko mwakagira Imana mwe impamvu natwe tutafashe kamera ngo tugende tujye tujya kwifotoreza mu majaride nta n'amafaranga yishyurwa abantu bagiye kwifotoreza hanze cyangwa se ngusanga abantu hanze ni uko ijambo ry'Imana rikwiriye kuvugirwa ahantu hiyubashye reka mbyite gutyo hiyubashye mvuga hatari urusaku hatari ibintu birangaza hari abantu bajyaga banumira kuri za YouTube ugasanga barangiye ahantu hari imodoka zihita zisakuza ahantu hari ibintu bivuze induru birangaza abantu ahantu rero abantu bakwiriye kuba basengera cyangwa se bavugira ijambo ry'Imana ahantu hatuje ku buryo nta kintu kirogoya cyose gihari niyo mpamvu dushora amafaranga umuntu akishyura inzu nk'iyi akayishyiramo studio nk'iyi noneho rero mu buryo bw'ucama zimwe ndashaka kubereka ibyo biganiro muvuga ngo ndi gukorera amafaranga ngiye kubishyiraho murebe muri amafaranga byinjiza urabibona hari ahantu urabona hari inyuguti ya S ku batabizi irimo akantu kamanuye gasobanura amadolari urareba amafaranga agiye abonekaho urasanga nk'icyo kiganiro uvuga nta madolari ane gifite icyo mwavugiyeho nakoze urasanga ikiganiro mfiteho gifite amadolari menshi muri uku kwezi ari gifite amadolari umunani ayo umunani kandi aba atarava nk'imisoro mwabyumvise neza none mundebere ayo mafaranga yinjira abo bantu bari kumwe bavuga ngo ni amafaranga ngo ndi gushaka views ayo mafaranga yakwishyuriye amashanyarazi nkoresha hano ayo mafaranga se yakwishyura internet nkoresha kugira ikiganiro kibagereho ayo mafaranga se yakwishyura iki muri ibintu byose reka rero mbabwire mugabanye ibintu byo gushyanuka no kubahuka nago naje anganje gushaka amafaranga nje gushaka amafaranga nabikora mu bundi buryo nkazana babandi mwita ngo nagatwiko nkazana babandi bose birigo bari kuruza kuri za YouTube ntago binaniye mwitondere rero mugabanye amagambo muvuga ariko usiye ko ari bakeya bamubwira n'abantu batarenze nk'abane cyangwa batanu ntabwo twaje gushakira amafaranga hano kuri YouTube dufite akazi dukora karaduhemba kandi ayo kaduhemba dushimye Imana ntabwo dushaka ibya mirenge Imana izabituzanire ko nta ruhare tubigizemo bwo kubinyuza mu bintu by'ubugome
bwo kugoreka kuri ku jambo ry'Imana. Nta gahunda dufite yo kugoreka kuri ku jambo ry'Imana ngo tubone amafaranga. Njyewe byananiye mbona ngiye kugoreka ukuri ku jambo ry'Imana ntangiye kujya mu bintu bidafite umumaro. Ni ukuri ica no nahita nyihindura kuko muzana yirebe muri jingo y'ikiganiro cyacu. Murabyumva muri jingo y'ikiganiro cyacu kamwe gatangira kagaragaza Isaro TV n'amashusho agenda agaragaraho y'abakinnyi n'ibiki byose. Ubundi muri gahunda iyi ni televiziyo igomba gukora ibintu by'imyidagaduro, imibereho myiza y'abaturage, iyobokamana, ikoze ibintu bigiye bivangavanze. Ariko nabaye mbyihore ndavandirikana ikorera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, cyane ko nabonaga ibi byansaba amafaranga menshi kugira ngo nshake abanyamakuru bajya hirya no hino ndabyihorera ko nta mafaranga hari. Rero mwe kutuvugiraho ntago turi nk'abandi mutekereza nuko dushyira mu gatebo kamwe, turakijwe kandi ntago duteganya gusubira inyuma. Kandi turi mu murimo w'Imana kandi turahamagawe, turi mu muhamagaro w'Imana. Naba dusengera bakizwa n'Imana ntagari twebwe tubakiza. Nta namavuta dukoresha nani ndi imyenda dukoresha yindi. Kara kanyuze mu rero. Reka nigarukire niyize kuri bashiki bacu kugira ngo tubafashe. Tubafashe kugira ngo babashe kumenya ibarwanya n'ibahiga ibyo ari byo. Wende uyu munsi ndavuga kubakobwa n'abamama mu mpamvu zo kugira ngo nkuburire umenye ibintu rwaye n'ibigutera n'ibikubaho byose kuba udashaka kandi uri umukobwa mwiza suje ko nta n'umukobwa utaba mwiza uriye buri muntu wese agira uwabera mwiza kuba udashaka kuba bakurambagiza ndetse bikagira no ku rwego ubukwe butangira kujya mu matwi y'abantu mugakorana mugasura n'ama invitation bigapfa ukabugira imyaka myinshi ntushake ari ikibyihisha inyuma ari kibitera icyo kibitera rero nasanze benshi batabimenya batabisobanukiwe. Umudamu agashaka kararasambana akumva ibintu bikajya biza kumusambanya kandi afite umugabo bigigenda byihinduranya cyangwa se biba buri gihe asambanywa kandi afite umugabo. Ibyo hari ikibitera, ugomba kumenya ikibitera. Ibi mbabwira ni ibintu ntatekereza mu mutwe cyangwa se ntasomye kuri za internet. Ni ibintu iyo dusengera umuntu watanzweho igitambo cyangwa se uri nk'abadayimoni, iyo bamuvamo Imana iduha ubutware bwo kumenya icyo bakoresha n'ibyo bakora. Noneho nyuma yo kubigenzura ibyo bagiye batubwira tugenda tubigenzura dusanga ari byo koko, twaje kwita naje guhita mvuga ndereka mfasha abakobwa mfasha abashiki bacu kumenya ibintu bibahiga n'ibintu bibarwanya, ariko kandi nibyo nabo ubwabo bigirira mu ruhare mu kwiteza abadayimoni cyangwa se mu kwiteza abarosi. Imana rero imfashe nayo gufashe kugira ngo usobanukirwe ibintu. Reka tubanze duhere ku bintu bijyanye n'inzozi ku mukobwa wowe udukurikiranye cyangwa se umudamu udukurikiranye kugira ngo wigenzure neza. Ubu nanjye nsigaye ndi muganga rwose pe ndagusuzuma nkahita amenya ibyo urwaye bitewe n'inzozi wambwiye urota. Umukobwa ukunda kurota asambana rimwe na rimwe agasambana n'amashusho n'abantu atabona cyangwa se akabona arababona cyangwa se akabona bafite indi ishusho y'ibidayimoni, ibyo bintu bigahora bikubaho cyangwa se nibikubaho buri munsi bikajya bikubaho. Umenye ko ibyo bintu ndashaka kwereka uburyo uba waratanzwe kuzimu. Yego hari umuntu ushaka kugira irari ry'ubusambanyi akaba yarota yasambanye na fiance we, ariko ibyo bikarangirira aho ngaho. Ibyo ni inzozi zaturutse ku buhehe, zaturutse ku irari ry'umubiri. Cyangwa se ukaba ukundana n'umuntu mudafitanye gahunda yo kubana ukamukunda cyane ukagera igihe ukaza kumurota uri gusambana nawe. Ibyo abo ni abadayimoni b'ubuhehesi, ntibivuze ko watanzweho igitambo. Ahubwo kuryama ugahora urota usambana n'abazungu, ugasambana n'ibintu ubona bimeteye ubwoba, ugasambana n'abantu utabona bikaba kenshi. Noneho ukagera n'igihe ukagira ingendo nijoro ukagenda ibintu bikujyana ahantu udasobanukiwe cyangwa se ukagenda ahantu udashobora guheza ukarara ugenda bugacya wumva unaniwe wumva wagize amavunane, ibyo bintu bikaba bikubaho. Jya umenya ko watanzweho igitambo. Noneho abo barozi turibuze kwifashisha ka video k'umukobwa nasengeye batanze igitambo ariko gitangwaho na se. Noneho ndibuze gushyiraho wenda isura yenda yihisha wira mutamubona we yatanzwe na sumubyara. Nabyo turaza kuvuga uburyo babatanga, hari n'igihe baba batabizi ko bazabahemukira mu bwo buryo. Yatanzwe na sumubyara ngo atazashaka uwo mukobwa nta mabere afite habe na gatoya. Abadayimoni bavuga ati twagiye mu mabere turamwonka, uwo mukobwa arasambanywa ku rwego rwo hejuru. Abadayimoni rero nyabaza ni wa murozi we uyu mukobwa amukoze iki ati twamutwegwe twamutanze igitambo twamuhaye abagabo bagomba kujya musambanya aribo badayimoni, nta mugabo ashobora kuzabona nubwo buzima. Ibyo bintu niba ubona bikubaho rero watanzweho igitambo n'imiryango yawe, akenshi n'imiryango yanyu ibikora n'imiryango yanyu. Ibitambo akenshi bitangwa n'abantu bo mu miryango, keretse iyo uri umuntu w'umustari
wenda umuntu agashaka kugira ngo akuzamukireho akagutangaho igitambo wenda ashaka n'umuhanzi n'umuririmbyi n'umucuruzi se n'umuntu ufite idini ushaka kumenyekana ashobora kugutangaho igitambo nawe yanze gutanga umuryango we ariko ni gake bibaho ariko abenshi batangwa n'imiryango yabo maze gusengera abarwayi benshi batagira umubare bose dusanga ari imiryango yabo yabatanzeho iki yabatanzeho igitambo niba rero uri umukobwa urota izo nzozi cyangwa se uri umugore urota izo nzozi ushobora no gushaka uri umugore noneho wamara gushaka wagera mu rugushatse mukagira uwo tusambana n'abadayimoni cyangwa usambana n'abandi bantu kandi uri umukobwa utarigeze usambana n'abadayimoni umugabo washatse aba ari umugabo watongerejwe abadayimoni cyangwa se abakurambere babarangi noneho abo barangi bagutongereje bakavuga ko uwo musore umugore azazana azaba umugore wabo bavuga ngo ni umugore ubate uzajya ubategurira abadayimoni bakajya baza kugusambanya ntiwatanzweho igitambo ariko uri mu ngaruka z'igitambo cyatanzwe ku mugabo wawe cyangwa se wari umugabo ntiwigeze urota usambana buri gihe ngo urote usambana n'imyuka mibi none umaze kuzana umugore usiga usambana n'imyuka mibi menya neza rero ko uwo mugore iwabo bakorana n'imyuka y'abarangi y'abapfumu y'abakonikoni ku myuka y'abarangi niyiganje isi cyane n'iri hejuru burya nayo ikorana na ntuza na Illuminati cyangwa se n'abaye Freemason babandi bitwa ngo abacwezi ngo nyabingi burya bari hasi cyane abari hejuru n'abarangi ubwo rero ukamenya ko ntiwatanzweho igitambo ariko umugore washatse yatanzweho iki yatanzweho igitambo kivuga ngo umugore azashaka azatubera iki azatubera azaba umugore w'abadayimoni cyangwa umugore azashaka nazigera ashyira umugongo ntazigera byara ukagerayo ntubyare nta kindi kibitera ari ibitambo byatanzwe kuwo mugabo cyangwa se byatanzwe kuwo mugore ariko ushobora no gutangwaho igitambo wageze mu rugo rugo nabyo birashoboka ararwubatse uri umugabo cyangwa uri umugore bakagutangaho iki bakagutangaho igitambo niba rero urota ibyo ngibyo ikindi ukaba mu mihango idakama ukaba mu mihango idakama ukajya no kwa muganga bakaguha imiti ariko ntibikame ujye umenya ko bagutanzeho igitambo cyo kumena amaraso cyo gutanga amaraso binyuze muri ubwo buryo ubimenye neza rero ko ibyo ngibyo biba ari imyuka y'abadayimoni iba yaragutanzweho hari ibintu bigutera bikakuniga ugahera umwuka cyangwa se ibintu bikakurya ahantu ibunaka ni mu mugongo ni mu nda se ni mu mutwe cyangwa ugakunda gusanga bikurya guhera nijoro hari abambwira ati giye bintu njya nijoro cyangwa se biza nijoro ku manywa mba ni muzima nijoro nkarwara iyi bari imyuka mibi ishobora kuba waratanzweho igitambo cyangwa se wararuswe noneho rero ubwo tuvuze ibyo by'ibitambo bitangwa turaje tugaruke rero turebe ibyo bitambo biba byaratanzwe ese bitangwa biti ese aba bantu babaroga bate barogwa bate aba bashiki bacu rero uburyo babaroga hari igihe ukurira umuryango uterekera ukanabandwa bakorana n'iyo myuka mibi yo kubandwa no guterekera noneho mbere yuko batangira ibyo ngibyo hari icyo basabwa kugira ngo bemererwe kujya babandwa banaterekera bakavuga ati dukeneye umwana wawe w'imfura cyangwa se dukeneye umwana wawe w'umuhungu cyangwa se dukeneye umwana wawe w'umukobwa wa mbere uzabyara w'umukobwa cyangwa se wa mbere uzabyara w'umuhungu cyangwa se bucura wawe w'umuhungu cyangwa w'umukobwa kugira ngo tukwemerere abadayimoni bo ntago bakubwira ko bazamukorera ibyo bintu byo kutabyara cyangwa se bazamukorera ibintu byo kudashaka oya ahubwo bakubwira ko ari uzajya utegurira cyangwa se mbese ari uzaba uhagarariye uwo muryango ngo azajya ategurira abakurambere niko babyita ariko nuko niyo gahunda yabo barabijijisha ariko akaba n'ababimenyeshwa bavuga ati duha umwana ajya tube azatubere umugore cyangwa azatubere ibi n'ibi n'ibi ugasanga rero uwo mukobwa wabimutangije ari uruhinja nk'uwo mukobwa nawe ndi gusengera mu by'ukuri navuye adakize kandi yakize abarwayi benshi abadayimoni baravuga ngo rega ngo uyu nguyu ngo ibintu bimurimo kugira ngo bikire ngo kereka musenze amasengesho yo kwiyiriza ngo kandi ntabaye umunsi umwe kandi na Yesu yaravuze ngo bene umudayimoni nta kindi kimwirukana uretse gusenga no kwiyiriza ubusa hari abadayimoni rero umuntu watanzweho iyo myuka mibi imeze gutyo aba yaratanzweho iki ibitambo niyo mpamvu hari umuvandimwe uri muri Amerika ugiye kuzaza hano turamusengera abadayimoni bagatangira kumunyeganyeza umutwe no kumutigisa ariko twarasenze yanze gukira bibaye ngombwa ko afata umwanzuro yuko azaza inanga tukagira gute tukamusengera noneho rero bene uwo muntu watanzweho igitambo cy'igihe kirekire niba amaze imyaka myinshi baramutanzeho igitambo abadayimoni baba barabaye benshi muri we baranakuriye muri we ku buryo isengesho ry'iminota 10-30 isaha ridashobora kumubohora ntibikunda ntabwo bishoboka bisaba amasengesho yo kwiriza ubusa ariko kandi nawe akabigiramo uruhare
bwo kuba akijijwe neza neza ariko mvuze neza pana kubya indi mujya mubwivumuvuga ngo ngo nsengera mwiri dini ngo nabarabatijwe ngo ndaririmba ngo ndumudia ko ibyo su gukizwa uko ni nkuko bavuka bakakwita izina ariko kwita izina nibihindura kuri umuntu wabyumvise nawe rero nagakiza kabonerwa muri Kristo Yesu gatanga kwihana no kunesha ibya ukakagira ikintu kawufite impano yitwa kwizera gukizwa ukajyana no kwizera uwo muntu ushobora no kumusengera amasaha abiri rwose abadayimoni bakagenda mudafashe nuko mwiriza umunsi bitewe no kwizera kwe n'agakiza ke ariko abantu benshi abanyamadini benshi abantu basenga bitwa ko basenga gukizwa no kwizera ntago bamenya ntago bamenya izo mbaragiza arizo barabyitiranya umuntu avuga ngo ndizera ngo ndize kwizera si kumunwa turaza gusoma mwe mu magambo magufi ya nibidukundira Yesu yagiye abwira abantu badagira kwizera kwizera niko konyine kwa gushoboza kuba umuntu yagusengera imyuka mibi kavamo ikindi gukizwa no kwizera ushaka kuba utaragira n'umuntu gusengera ariko ibyo bidayimoni byajya kukugeraho wavuga mu izina rya Yesu mu mutima bikaguhunga bikagenda muri make bagutanze igitambo ariko kubera kukijijwe neza kandi wizera ibyo bidayimoni byakubuzeho ububasha babishaka kubona wagiye mu ntege nke kugira ngo bikwatake kugira ngo bigutere birashoboka wamaze gukizwa no kwizera Yesu neza ukizera ukagira kwizera iyo ibyo bitambo bigira n'igihe abadayimoni ntibagenda ariko nta icyo bashatse gukoraho ntago bakigukoraho uko bashatse kubera ko ari umuriro w'Imana kuri we kuzageza igihe Imana izaguhuza n'umuntu ufite iyo mpano y'Imana itavangiye akagusengera akakwirukana mu badayimoni kuko mu kukuvamo hari uburyo bigutigisa biguturasa ukamera nk'umuntu wagiye muri koma bishaka kuvamo niyo mpamvu rero utakwisengera wowe ubwawe ngo bikunde ibyo bidayimoni bikuveho ariko ukirijwe neza icyo Imana ikora igushyiraho uburinzi butuma babyohereza ariko bikamera nkaho bije kuri antibare bikamera nkaho umuntu hano hantu nicaye muri studio umuntu ateye ibuye inyuma y'iki gikuta cy'iyi studio ntago ryangeraho kubera ko hari igikuta kigize gute gikingiriza gikingirije inzu ariko kidahari yanteruye rikangeraho na Yesu rero iyo dukijijwe neza tukamwegera tukabana nawe atubera igikuta kidukingiriye myambi y'ababisha myambi y'abadayimoni biragusaba rero kugira ngo ukizwe neza niba ufite ibyo bintu bigutera bikubaho birasanga ukizwe neza kandi ugira impano yo kwizera ndayibasabiye ariko iyo mpano yo kwizera niyakuzamo udafite umwanya uhagije wo gusenga Imana ya myanyanyu muratanga mwarabuze ugasenga Imana n'umunaniro ugasenga Imana n'agahinda n'amaganya ibyo ntago bikunda ubundi agakiza ka Yesu kwanza gukuramo amaganya n'umunaniro wose wabyumvise kuko ubwoba bw'ubuzima ngo ndakora amanywa n'ijoro ndakora amanywa n'ijoro ntago ushobora kubona Yesu nta nubwo niyo nagusengera abadayimoni ntibakuvaho niyo bakuvaho baragenda bakakugarukaho kubera ko ubwawe nagusengeye umuriro w'Imana unyura muri gyurazo utwika abadayimoni bakuri bo ariko noneho wowe nta muriro ufite wo guhora urinda abo badayimoni cyase nta Yesu ufite wo guhora kurinda ibyo bintu bagutera reka twivugire abakobwa bacu uburyo babaruga nk'uwo mukobwa ibidayimoni byavuze ko nyirasenge reka mbanze mbwira abantu rero abantu bakunda kuroga abakobwa ba nyirasenge bisobanuye iki gihe ntabwo nigeze ngira imiryango sinzi ngo nyirasenge bisobanuye iki ba nyirasenge w'abantu abenshi nibo batanga abantu ibitambo ba nyirasenge w'abantu abenshi no batanga abantu bitambo abandi bakunda gutanga abantu bitambo n'ababyeyi bashaka amafaranga cyangwa bashaka ikindi kintu runaka cyangwa se badashaka amafaranga barabaswe n'ibintu byo guterekera ugasanga imiryango gisekuru cyabo kimaze imyaka ijana giterekera icyo gihe rero hari bitambo biba bigomba kugira gute gutangwa turaza no kuvuga ibitambo n'imbyibuka bitangwa buri mwaka twinjiye mu kwezi kwa 12 ubu bantu bagiye gupfa ari benshi cyane ubu hari imiryango igiye gupfusha abantu rwose muri uku kwa 12 kubera ko buri mwaka bagomba guhigura bagatanga igitambo cy'ibyo biyemeje noneho rero twariho tuvuga abo bashiki bacu uwo mukobwa nyirasenge yagiye amwogosha yabaga kwa nyirasenge akajya amwogosha imisatsi ayibika ayishyira mu icupa kuva afite imyaka ibiri agenda amwogoshesha urwembe abika imisatsi iyo misatsi iri mu bintu bakoresheje bashyira umukobwa ikuzimu no kumukoreshaho imyenda ye y'imbere barayitwara rero nashaka kubwira abakobwa bashiki banjye mu nkurikiranye izi nzara mujya gucisha mu masaro mukajya gucisha inzara singubwiye ngo reka gucisha inzara birakureba ariko ubaye umunyabwenge wanabireka ukiga kuzica rwose byakubera byiza cyane cyangwa se niba utabiretse ukajya gucisha inzara ahantu mutaziranye cyangwa se muri karitsi utazwimo niba utuye muri Kigali ko vati genda ashaka gucisha inzara ukaba utuye Remera wicisha inzara aho ngaho Remera fata imodoka ujye mu mujyi nko kwa Rubangura ujye mu wundi murenge wari ujya gucisha inzara cyangwa se nibikubera byiza
utege ikintu baca inzara zawe zigwa mu kintu bari kuzikatisha nurangiza inzara zawe zitware ujye kuzijugunyira ziriya nzara mugenda bakabakatira mu masaro bakabakata bakazisigarana nizo ziturukamo ibitambo cyangwa se kubazinga mu mutazashaka cyangwa mutazabyara izo nzara mbabwira kuko nyansengera abantu barwaye abadayimoni umudayimoni rangiza akavuga ngo regango twinjiriye mu nzara ze ngo yagiye kuzicisha ngo turazisigarana ngo turangije tuzijyana hanaha bigenda gutya na gutya izo nzara zanyu bakobwa mujya gucisha ni mwitonde n'izizingurano mujya kugura mu kongera kuzanyu ngiye banekereza ko nta n'umukristo muzima ukunda Yesu cyangwa ukirijwe wagombye kuba guri inzara zomekwa umugore uguri inzara zomekwa cyangwa umukobwa uguri inzara zomekwa ntago uri umukirisitu urabyitirirwa ariko ntago uri umukirisitu kuko hari uburyo Imana yaremye abantu bakwiriye kuba babaho inzara zawe ukazireka niba zikunda zigakura nta kibazo ariko ujya zijya ukajya kugura inzara zo komeka kuzindi mu by'ukuri ubwo babwita ubwibone budasanzwe kandi abadamu n'abakobwa benshi baracyari mu karoti mujye musoma inkuru za mu karoti muzasanga yararimbujwe nuko yasubiye inyuma kureba ibigezweho abakobwa rero muri ibintu bakunda cyangwa abagore byitwa ibigezweho nibyo bibarimbura nibyo bibarangiza murabyumva neza hari umudamu uri muri Amerika aherutse kumbwira nasengeye umwana w'urwaye umutima ambwira inzozi umwana yamuroteye ndamwihorera ndamubwira ariko mbona atari bubyumve ndamwihorera numva umwana aramurondora neza deka rero mbyihorere wenda na bazabyumva ndashaka kubabwira ngo ibi bintu by'inzara mu byitondere cyane ikindi mwitondere imisatsi yanyu mwabadamu mwe mujya kudefiriza mujye mucunga neza niba ushaka kudefiriza imukujye kure yaho utuye uri kudefiriza rega ashobora kutabikora ariko umuntu akazaza akambwira ati yewe nzaguha amafaranga kuzamfatira imisatsi y'umuntu yimbikire kubw'ibyo rero niba udefiriza ukaba utabireka jya ufata urugendo ujye kure yaho utuye uve muri karitsiye hari abo ndi kwimisha akazi ariko ni mu buryo kugira ngo mwirinde mwabyumvise ni mu buryo kugira ngo mwirinde ibyo rero ni mu bikora bashiki bacu beza bizabafasha kandi bizabagirira umumaro ikindi gikurikiyeho gusenga no gukizwa ndabisubiramo n'iyo bizabarengera naho gusenga by'ubwishongozi n'ubwirasi n'imirimbo n'imiringa y'amadini yanyu adafite umumaro mudasenga umwihana ibyaha mumenye icyaha gisa nacyo cyose n'uryo umuntu akirinda mwirinde amagambo mwirinde ubufilime mwirwa muri abo udafite icyo uvuze ibintu byose bibarangaza mwirinde kunanirwa ku bwonko kugira ngo mubashe gusenga Imana ibumve ntago Imana ikorera mu bitekerezo binaniwe ntago Imana ikorera mu bwonko bunaniwe ntago Imana ikorera mu mubiri unaniwe ntago Imana igikorera muri ako kavuyo k'akajagari mwabakobwa mwe rero birasanga mwigomwe mugabanye ibintu bitabafitiye umumaro hari ibyo ushobora gutekereza ko gufitiye umumaro kubera ko biraguha umunezero nyine ugize ariko umunezero w'ayo mafilime w'izo teatere ureba niwo satani yungukiramo kuko icyo gihe biragutwara bikagutwara ubwonko ugasanga ibitekerezo byawe ni filime ejo hari umugabo waje ku munsi ishize hari umugabo waje kunsura hano bamubuhamya yakirijwe mu biganiro byacu baje hano rwose Imana ibahe umugisha umugabo ambwira ukuntu yarajyaga areba filime noneho agahera mu gitondo akageza akirwa areba filime y'abatagiye mu kazi nijoro akareba filime akageza saa kumi za mu gitondo umugore yaramubuze mu buriri umugabo byaranze rwose filime zaramutwaye ariko nshimye Imana ko filime yaraziretse yambwiye ati njyewe nakundaga Rayon Sports nakundaga ikintu cyitwa filime ku buryo nageze igihe nkabeshya umugore ngo yani rero kubera ko abantu babaga bari banafitemo stock y'ibintu bya botique ati rero buriya rero madamu urabona hari inzara njyewe nzajya ndarandeba filime kugira ngo atagira abantu baza kutwiba umugore akagira ngo niyo mpamvu kumva umugabo ashaka kwirebera filime bazaza baduha ubuhamya Imana ibahe umugisha kandi ndabizi ko buzabafasha bigasaba kwikuramo ibyo bintu byose by'iminaniro wamara kubyikura mugashakisha uburyo wakora iby'Imana ishaka n'iby'Imana ishima kugira ngo uzamenye iby'Imana ishima n'ibyo ishaka ku buzima bwawe birakugoye birasaba gutanga umwanya n'igihe biragusaba gutandukana n'amarangamutima y'idini wakuriyemo ukinjira muri Bibiliya ugasenga Imana ukayishakana umwete kugira ngo kwiyereke ku ijambo ry'Imana ryambwiye ngo abashakana umwete abo ngabo nibo bazagira gute nibo bazambona Imana yacu itugirire neza ikindi imyambaro yanyu y'imbere amakariso cyangwa se igihe cyo kujya mu mihango mukwiriye kujya mubyitondera cyane mukabika imyenda yanyu niba mushaka kuyimesa mukayanika ku zuba buri hanze hafi aho ku buryo by'umuhita ubyanura kandi nongere mbisubiremo mujye mwirinda ko abakozi banyu babinjirira muri za dushe mwabagore mwe namwe mwabakobwa mwe namwe mwabagabo namwe reka mbivuge n'ubwo namwe nzabagarukaho kwanyu
mwirinde abakozi cyangwa undi muntu ari we wese kwinjira mu cyumba cyanyu no kwinjira ahantu habikwa amakariso yanyu. Abakobwa n'abadamu mubyirinde. Hari ubusirimu bwateye hano mu Rwanda, abagore ngo bangwa abakozi bakabamesera amakariso. Ufite akagura gatoya, uwo mukobwa ashobora kutazabimenya akagira umuntu uzaza akamushuka mu gitondo cyangwa akaza kuri misiyo. Nkuko nari mfite umukobwa hano waje kuri misiyo, usiye ko umwuka w'Imana ari ndimo wamishuri abadayimoni afite, murabyumva nkamusengera. None se mudafite iryo ishurwa ryo kumenya ko umuntu umukozi afite abadayimoni, ukaba uri inyamigiyo bigiye utazi iyo biva n'ibirenga birakureba. Rero mwitwarike ku cyo kintu, abadamu mukunda kurogwa, abadamu mukunda, abakobwa mukunda kurogwa. Sinzi impamvu Satani yabayisemo ngo mujye mukunda kurogwa cyane, sinzi impamvu. Ariko biza nk'amashari, burya abadamu bagira amashari y'ubusa gusa atandukanye n'ay'abagabo. Umudamu ashobora kugirira mugenzi we ishari kubera ko ateye neza nk'uko njya numva bivuga. Umukobwa ashobora kugirira ishari mugenzi we kubera ko afite akazi cyangwa yize. Hari umukobwa uherutse gupfa kuri YouTube, mwaramubonye, yari afite ubukwe apfa ku munsi wa mariage. Ajya gupfa mwumvisha amagambo yavuze ngo ndozwe na runaka wari inshuti, ati umpoye iki nkungu mu gusamba mu gupfa kwa nyuma. N'iryo jambo yavuze, ariko yavuze ibintu byajyaga bimutera, byatangiye kumutera yagiye muri mariage civile, yagiye mu gusezerana mu murenge, nigo batangiye kumuroga. Bakitangira ngo gusavinga, save the date, nigo batangiye kumuroga. Umukobwa apfa ku munsi w'ubukwe. Ibyo ni ayo namarozi, ntago ari impanuka yo kubura ubwenge. Ikindi mwabakobwa kose mwakwihanga nyizi status mwirirwaho, murahinduranya amafoto, murahinduranya amafoto n'abagore, kandi abanzi banyu barabareba, kuko umwanzi wawe ntago ari uwakure, aba ari inshuti yawe. Kugira ngo akuruge neza agomba kuba inshuti yawe. Mwirirwa mutanga amakuru yanyu, nabonye fiance, nabongiye gukora ubukwe, ngiye muri Amerika, ngiye hari abajya bamamagara akambwira ati nagiye muri Amerika, ngeze muri Amerika kuva nagerayo narwaye umutwe udakira cyane, narwaye umugongo udakira, cyangwa njya mu mihango idakama. None se ko wiriwe witeza abantu babwira ko ugiye muri Amerika? Hano abantu baracyagira amashari menshi cyane, muri Afurika baracyagira amashari. Kumva ko ugiye muri Amerika ahita byumva mu bukire, kumva ko ugiye kwiga i Burayi ahita byumva mu bukire, kumva ko ugiye i Burayi cyangwa mu bindi bihugu ahita byumva mu bukire. Mubika amabanga yanyu, mubika amabanga yanyu mwa bakobwa mwe, mubika amabanga yanyu mwa bagore mwe. Niba abonye umugabo ni byiza, niba abonye fiance ugiye gukora ubukwe ni byiza, niba ugiye kujya hanze ni byiza, niba ariko ibyo bintu bihishe rwose kandi witwararike. Ikindi hari byamaze kubinjiramo umuntu adashaka kubabuza. Iyi ngo ni save the date mukora, ibanziriza invitation, iyo niyo izajya ibatera kaka, izajya ibatera kaka. Gero ndi nkawe kubera ko ntazi undoga cyangwa ibyo bita ngo niba ari bradisha, sinzi ibintu bajya bavuga byatutse ngo niba ari bradisha wa niba ari bradiki bigira nk'ibyo ngibyo. Ibyo bintu byose bigenda byaduka byaduka, niho mutegerwa, niho murogerwa n'amajyambere mutana mu ngo za nyagatama abadayimoni agatama ibirozi bakuroze, kubera ko ntuzi no gusenga, nta n'ubwenge ugira wo uvuga ati izi kado nzazifungura namaze kuzisengera pe nigirije ubusa ngo nzisengere. Pu, no guhita ufungura bikagutumukiramo bikakujyamo. Birasaba ngo mukomere. Ibi bintu bivuga mukora by'amaniveriseri, courage, sinayi babuza ngo bibave mu byarabokamye, mukomeze mukora amaniveriseri. Hari nk'abazajya babyandurira ama aho ngaho bakabarogera aho ngaho. Ntibyari bibi niba ufite amafaranga yawe usibye ko iwanjye ibyo bitabo, ntibyari bibi bikore. Ariko umenye ko ibyo bintu biri gupostinga, upostinga niho kaga kawe kagize gute kashingiye. Hakaba n'abandi bantu baroga abantu rero batabatanzeho igitambo kubera ko yakugirira ishyari nyine, akajya mu bapfumu akagenda akakuroga, akaguteza ihembe, akaguteza kunanuka kutagira amaraso, akaguteza umutwe udakira, akaguteza ibiheri mu maso, akaguteza kuva imihango idakama, akaguteza. Hari umwana w'umukobwa ku Banyarwanda, wenda sinzi niba abarundi ibyo bintu babikora, umuco bakoraga wo guca imyeyo. Hari umwana w'umukobwa wampamagaye, nagiye gusengera ahantu hitwa muri God's Power, nandi kumwe n'umushumba waho ni kumwe muri biro. Umukobwa arahamagara, umukozi w'Imana uzansengera, neze kubera icyo ati mfite ikibazo naciye imyeyo, none narabyimbye no mu ikariso birabyimba biragaragara, ati none sinzashaka. Kumba ari abadayimoni banyuze mu nzira yo guca imyeyo, abadayimoni bamufasha mu kubikurura nabi, arangije arabyimba biteye ubwoba. Byose rero abantu badafite Yesu badakijijwe ngo bamenye uburyo bakwiriye kwitwara ndabarayi. Ikindi bintu byo kwigana ni ibintu bidafite umumaro utamenye inkomoko zabyo, nabyo nakaga ku buzima bwanyu, nakaga ku buzima bwanyu. Ni ukuri simbabuza kugira inshuti, ariko mwirinde kumena amabanga y'inshuti zanyu yanyu mwabwira inshuti zanyu, kuko ntago ubizi neza. Jyewe reka mbabwire,
abantu bangiriye nabi ni inshuti zanjye zingirira nabi nta muntu mubungirira nabi hari umusore hano na hano hari umugabo nigeze mfasha hano ndetse nkajya mwishyurira n'inzu kuri YouTube yanjye ariho twagiye kuvuga ubutumwa ahantu muri mu nkuru nziza hafi yaho ntuye turajyana naramujyanaga mu rusengero yonde kuyahinduka yari umusinzi umunywatabi kandi umugore yaramutanya abana aragenda mugirira imbabazi rero numva namufasha ku kintu cy'ambere numva namuhuza na Yesu kugira ngo abanze yakira agakiza ariko tuvuye mu materaniro turi hanze yaravuze ngo ndashaka ngo mbabarire ngo nkugirira ishyari ndakwanga uranyanganiye unyangira iki ngiye mbonye ibintu ngo Imana igukoresha numva ngize ishyari nkumva ndakwanze kandi n'umuntu mfasha n'umuntu ngirira neza cyakoze ubuna yese ntandukara nawe kandi nkurikije n'amagambo rimwe n'amwe yavugaga yari mubi abanteraguye ibyuma harimo umwe mu wangambaniye nagaburiraga nakoreraga buri kimwe cyose wabyumvise neza nagendanaga nawe tugenda hirya no hino no mwivugabutumwa aba mu bantu bangambaniye inshuti zanyu nimuzitondere wizanga kuko ntuzabura kubana n'abantu ariko kubera kutamenya ukurugo wariwe genda gakeya reka dusoreze aho ngaho noneho rero ubwo ikintu cyakubwira ko warozwe ibintu noneho hari n'umukobwa uje umbwira abakobwa ajya bamamagara akambwira ati mfite imyaka 42 nti nta musore urigera umbwira ko nkunda mu buzima bwanjye harimo nabwo ati nyoherereza ifoto y'inyohereje mbona n'umukobwa mwiza cyane bakagusiga icyangiro ku rwego rwo hejuru hari umukobwa wiga muri kaminuza urutse kumamagara arambwira ngo nimusengere nise ngusengera iki arambwira ati gye bandoze kunuka ku buryo abanyeshuri bose baranyanga nta n'umuntu nkunda sinshobora no kujya mu rusengero ndamubwira nti rero uzaze ngusengera ati nawe ntago wansengera ati ndanuka pe n'abaprofeseri batwigisha neza neza baranyanga ndanuka cyane bakamuroga kunuka we akabubyumva ko bamuroze kunuka hakaba n'utabyumva bikumvwa n'abandi umukobwa neza neza bakamusiga icyangiro binyuze mu buryo umwe cyangwa ubundi akabura umuhungu umukunda akabura umuhungu ugira ikintu akabura umuhungu wamurambagiza hakaba ndetse ukabura n'amahirwe mu buzima bwawe bwose nawe ugiye gukora ntuharambe ntuwamara umwanya baragukoze iki barakuroze hari mushiki wacu wanjye waza umwira ukuntu uri muri Amerika yambwiye ukuntu ajya mu kazi akora nijoro muri Amerika ngo iyo ageze mu kazi biramutera akavuza induru cyane ngo yakumva avugije induru ngo afite ubwoba ko bagiye kumwirukana uwo ni umudayimoni w'inyatsi utemera ko akora amutera mu buryo bwose rero aza mu buryo bwose ariko na nijoro ngo baramutera nyine yaryamye bakamuteza ibibazo byinshi bitandukanye hari ibintu bibaho byinshi nyine ushobora kwigenzura ukamenya ko ufite iki ufite abadayimoni kabona nta kintu ugeraho nta mahoro ugira uhora urwara hakaba n'abagore bagira abana bahora barwara bagahora mu bitaro ntumenye impamvu ari igitambo bagutanzeho kinyatsi no guhora bateza uburwayi wawe mu rugo kadusoma amagambo y'Imana magufiya atujyana ku musozo w'ikiganiro cyacu ndimo ndi kugisoza dusome ibyakozwe n'intumwa ibice byaho 13 ku murongo wa kabiri avango byakozwe n'umwa 13 umurongo wa kabiri ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa umwuka wera arababwira ati mundobanurire Barinaba na Sawuli bankorera umurimo mbahamagariye gukora kuko bamaze kwiyiriza ubusa no gusenga bahera ko barambika ibiganza ku barwayi barambikaho ibiganza barabasengera ndumva atarahanashaka ko dusoma reka tureba aho nashaka ko dusoma aha naho bari basengeye narimitiranije reka dusome amagambo y'Imana dusanga muri Matayo ibice byaho ni 17 ku murongo waho wa 14 ravango titiri ravango Yesu akiza umwana urwaye igicuri bageze mu bantu umuntu araza aramwegera aramupfukamira aramubwira ati mwami babarira umuhungu wanjye kuko arwaye igicuri kiramubabaza cyane kuko kenshi cyane kimutura mu muriro no mu mazi namuzaniye abigishwa bawe ntibabasha kumukiza
Yesu arabasubiza ati yemwe bantu b'iki gihe biyo bagize batizera nzageza he kubana namwe nzabihanganira kugeza ryari ni mumunzanire hano Yesu aramucyaha dayimoni muvamo umuhungu ahera ko arakira maze abigishwa be begera Yesu biherereye bati niki gitumye twebwe bitunanira kumwirukana nabyumvise Aha. Dusomye ku murongo wa 20 arabasubiza ngo Arabasubiza ati "Ni ukwizera kwanyu guke ndababwira ukuri yuko mwaba mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwiriye umusozi muti va hano ukajya hirya wahava kandi ntakizabananira." Murongo wa 21 Ariko bene uwo mudayimoni nta kindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Imana yacu ishimwe. Aya magambo nsomye ashatse kuvuga iki? Mwumvishe umwana wari urwaye igicuri bamuzanira abigishwa ba Yesu ngo bamusengere biranga. Noneho byanze baza kumuzanira Yesu. Yesu arangije arategeka ko mu bumana bwe yarategetse nago byamusabaga gusenga dayimoni muvamira agenda. Abigishwa ngo biherereye baramubaza ati "Mwami, niki cyatumye twebwe tumusengera ntibikunda?" Ati nukwizera guke nawe yavuze nzabihanganira kugeza ryari mwafite kwizera gukemwe. Ati ya mwaka giraga kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mahungu uyu mwabwira umusuzu kavari ukajya hariye. Ariko bene uwo mudayimoni rero nta kindi kimwirukano uretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Reka rero mbwire abantu mumurikiranye muri hirya no hino, ufite ibikurwanya n'ibintu bikubamo n'ibintu biguteza indwara z'uburyo bwose n'ibintu bikubuza gushaka no kubaka n'ibintu bikubuza kubyara cyangwa se n'ibintu bikwicira abana mu nda cyangwa se n'ibintu bikwicira abana baramaze kuvuka cyangwa se n'ibiguteza byinshi, urabizi wowe urirondora ukimenya ibyo ndi kuvuga, urandusha kubimenya uko bikuriho. Nta kindi kizagushoboza kwirukana abadayimoni mu buzima bwawe no mu ndoto za imwe bigutera mu ndoto nibiza gusambanya nibiza kukuniga nibiza kugutera indwara n'ibintu bikwinjira mumva bikwigendagendamo. Nta kindi kizabyirukana uretse gukizwa no kwizera no gusenga. Gusenga kujyanye no kwizera. Mu gihe utazi kwizera icyo ari cyo, amasengesho yawe ntago azagera ku Mana. Ntago azagera ku Mana rwose. Nabyumvishe? Ubanza ugire kwizera ariko suzizera utarakizwa ngo uve mu byaha utandukane n'ibyaha utandukana n'ibyaha. Ikinabwe ko ari gushakira Imana umwanya. Wamara gushakira Imana umwanya, ubundi ibintu bibaye byiza cyane. Kwa gushakira Imana umwanya nibyo bigutera kugira gute bigutera gukira no gukira izo ndwara. Imana rero ibagirire neza. Ejo nza wa mukobwa wabaga hano wari urwaye abadayimoni wagiye twavuganye nyabona mwakirijwe koko. Ubwo nago nababwiye ukuntu iyo hari abantu bajya barwara indwara zikomeye cyangwa se bakarota ibintu bikomeye cyangwa se ibyo byose navuze ukabona byacururutse wajya iwanyu bikongera bikakujyamo. Niba uzi ko iwanyu bakorana n'imyuka mibi baterekera ababandwa ukabuzi ko bikumazeho igihe kinini bakaba baragusengeye ugakira, irinde kominikasiyo zose z'iwanyu. Ni ukuri kugira ngo Imana iguhe imbaraga zo kubanza gukira no kwizera ku buryo uzajya iwanyu ugiye kubisenya. Mu gihe utaragira imbaraga zikomeye z'Imana ngo ushobore gusenga, umenye ko ufite Imana iri muri wowe, wagenda ugasenga ibintu biri iwanyu byose bikagenda. Buretse kujya iwanyu, nujya iwanyu bizongera bikwinjire kandi bizaza byikubye kangahe, byikubye kabiri. Wa mwana w'umukobwa yambwiye ukuntu biri kumuhingisha ngo biramujyana saa 9 z'ijoro akajya guhinga, iwabo bakajya kumufata ngo saa 12 ari mu murima bamubuze bagenda bashakisha, agakingura agafata isuka akajya guhinga. Yambwiye ibintu byamwinjiye muri mundi bintu arota byarongeye biramwataka, ibyo twamukuyemo byose byamwinjiyemo byikubye kangahe. Birasaba ngo rero kandi kindi uwo mukobwa ndi kumusengera uwo nababwiye aho mperutse kujya, abadayimoni bavuze ko yahamagaye iwabo bahita bamubaye umuteza bakayimwoherereza. Ikindi mwajya gusenga ukirinda kubwira umuntu wese ngo ngiye gusenga, jya gusenga ku giti cyawe, witanga amatangazo ko naguzukuru uwo ari we.
niyo mpamvu natwe dutanga amatangazo abantu tuzajya kuvuga ubutumwa bakohereza abaruzi bangwa cyangwa se nabandi bo mu madini barwanya umuhamagaro w'Imana turimo bakohereza abapfumu n'abakonikoni baza kuturwanya tuvuga ubutumwa bagenda bateza imitima y'abantu kutumva no kutumva kuko turimo kuvuga ubutumwa Imana yadufasha iyo myuka mibigashya ariko hari giyaza twa turi gusengera umurwayi yamukoraho abadayimoni bagahita binangira bijya bitubaye n'igihe nsengera umuntu abadayimoni batangiye kumuvugiramo kumwe bari gusaratera imigera arwana umuntu akaza yamukora ukabona noneho bise byanga ntiyongeye kwera bakonikoni mwirinde mu buryo bwose bufatika Imana ibaho umugisha kandi bagire neza ibarengere mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tuzagenda tugaruka mu bundi buryo bwose bushoboka kindi tugiye kuza mu nyigisho z'umwimerere ijambo ry'Imana ry'umwimerere ni Imana ikiriza abantu mu materaniro abantu tujya tuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu kubera ko mba ntajyanye mu fotografi nabyo ni ibintu babihenze cyangwa se wenda ugasanga amaze nk'amasaha 6 ntago ibyo ntiwabishyira kuri YouTube ariko twigisha ijambo ry'Imana ushobora kumara imyaka 5 utaragira ahantu byumva ijambo ry'Imana ry'umwimerere ryihanisha abantu ribakura mu bintu byose by'amafuti n'ibyo bibwiraga byose kandi nkuko Imana akaza kubana natwe kandi iyo bakiriye ubutumwa bwiza nta murwayi udakira keke yo dufashwe n'igihe cy'amasaha cyangwa se udakize n'umwe baratanze ibitambo amazi imyaka myinshi baramutanze ibitambo uwo bisaba gusengera igihe kinini nk'amasaha 5 cyangwa se umunsi wose Imana ibagire neza rero mukore subscribe ijambo ry'Imana ryo rirahari turaje turigarutsemo ry'umwimerere umunsi twagize ubwo bushobozi bwo gukora live ku buryo ibintu byose bizajya bihita bibagiraho kukanya nicara no bitabibagiraho bitansabye kujya gukora montage bizaba ari umugisha ukomeye cyane kandi nange bizanyorohera kuko gukora iki kiganiro bisaba nta mukozi mfite wo kubyeditinga no kugira n'injyu bikora haraho binyicira nange izindi gahunda cyangwa se bigatuma nirirwa ugasanga nta musaruro ugaragara wundi wakoretse kandi ubutumwa mvuga bwa Yesu Kristo ntago nta matura ntunze nange ngomba gushaka kunabona kunabaho mu bundi buzima kugira ntazagwa mu mutego w'abandi bantu ubwo ndashaka kubikora live ku buryo niyo nava mu tuntu nagiye gukora twabayeho nahita ninjira direct muri studio ngahita nkora kuko manzi ko birahwana n'iminota mfite ndakora niba ari isaha birangirane n'isaha cyabagezeho Imana ibaho umugisha kandi bagire neza reka dusenga Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Mana turagushimye turaguhimbaje ibi byose ni amabanga y'abadayimoni duhishura ni imyuka mibi kugira ngo abantu bahumuke bave mu byo bibwira bakwegere Yesu kugira ngo bagire neza ubabohore rwose bamenye ibahiga niba rwanya gukizwa no gukiranuka no kwizera byonyine byo bizabafasha kwambara imbaraga nibyo bizabafasha kugira ngo antibare y'Imana ibatwikira ingingo zose ku buryo babaruzi byo hereza bitabageraho harabarara barota barya ibintu tamenye ibyo ari byo abarara barota basambanywa abarara barota bagendeshwa ingendo abarara bagenda barara barota inzoka zibatera abarara barota ibintu byinshi bibinjiramo mana bagire neza kandi ubafashe ubahukure mu gahugiye barimo bahugiye mu isi bahugiye mu buzima busanzwe ariko nyamara gakwire gutekereza ku buzima bwo mu isi nako bwo mu ijuru nkuko no mu isi bashaka ibabeshaho bagashaka nibyo umwuka ko bizatuma bahiteka ryose mu gihe bavuye muri uyu mubiri ariko bakiri muri uyu mubiri nabwo bakagira amahoro yo gukira indwara yo gukiriza ibyo byose abatera bitewe nuko bakiri umwami uhindura amateka urakoze kuzabagira neza urakoze kuzabana nabo ukabarengera muri byose kuza umurimo wawe kuri icano reka abantu benshi bungukire kuri icano abantu benshi bakirizwe kuri icano nkuko turi kwakirwa mu bantu benshi bagiye batandukanye haba mu materaniro tujya haba bagiye bumva inyigisho kuri icano bose ukomeze kubagira neza nabo bakizwe bambara imbaraga kandi bihanire kunesha no kureka urakoze kubana natwe kandi ukatugira neza muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen ibindi ndi kugenda nunguka nzongera mbibagarurire mbibabwire mu kindi kiganiro kindi gikurikira